tubaha ikaze bakunzi ba Firdaus Official aho muri hose mukomeze kugubwa neza abo bitameze neza namwe mwihangane kuba ugihume kukiri muzima bikubere impamvu y'umunezero uyu munsi rero nicaye njyenyine nishaye kuri kamera njyenyine mwari mumenyereye yuko nzana abatumirwa tukaganira abantu bakampamagara bakaza tukaganira ku bibazo bigiye bitandukanye hari bitewe n'ibiganiro nagiye nkora hari abantu bampamagaye benshi abandi baranyandikira bambwira bati Sefri ko wagiye ukora ibiganiro ku macana atandukanye uvuga ku buzima bwawe waduhaye story yawe uko yagenze noneho kuri cano yawe nta badashyizemo ibintu bitari byo cyangwa ngo bashyiremo bimwe bakuremo ibindi watubabarira ukaduha ikiganiro ku buzima bwawe ariko bitari ku yindi cano ibyo bintu nabitekereje nsanga nibyo kwari uburyo bwinshi abantu bahohoterwa rimwe na rimwe batazi ibyo barimo ndavuga nti byaba byiza mbaganirije nkababwira ukuntu byanyendekeye kugira ngo nubirimo arusheho gusobanukirwa uko yabyitwaramo gushaka kubana n'umuntu ishyagamije ari ukuguhohotera ariko we nabyuze ariko nuramuka wumvishe neza ikiganiro ukacyumva neza ukakirangiza uko ibintu byanyendekeye uragenda usobanukirwa umuntu ahohoterwa te kuko ntago buri wese ahohoterwa ari uko bakoresheje imbaraga se bamushukishije akazi se ngo kandi nyine abibona hari igihe ubikorerwa utabizi ugashiduka ibintu byabaye ndabashimira kandi ku minsi tumaranye kuri iyi cano mwanyeretse urukundo mukomeze mukore subscribe musharinge comment nyine mutubwire uko ibintu mubyumva abagiye bansaba ko nakora iki kiganiro namwe ndabashimiye wenda hari benshi cyabasha cyagirira umumaro story yanjye ngiye kuyihera aho yatangiriye kugira ngo nisange mu bibazo nisanzemo ndabyibuka niva mu rugo iwacu nari mvuye mu ishuri nje gushaka akazi ko mu rugo kugira ngo mbashe kubaho muri make nari mavuye kubera ubuzima bwari butugoye cyane mu rugo twari abana batanu ndahava nyine kubera ko kwiga byari ibibazo kuboneka yari ikibazo ndicara nganira na mama ndavuga ati mama rero hari ahantu nabonye akazi yari umukobwa w'inshuti yanjye yaje mu cyaro kandi nyine yari agiye i Kigali agaruka mu cyaro aje gusura iwabo tumurebye tubona arasa neza cyane azazaniye ibintu byiza iwabo ndetse hari n'amatungo nyine magufi yabashije kugura arongera asubira i Kigali hakaba hari umuntu wamuhamagaraga amubwira ngo namurangira umukozi nibwo yabimbye yarambwira Firi waretse nkakujyanira i Kigali n'undi kubona ibintu byo mu cyaro ari danje twabiganiriyeho mbibwira mama nyine numva ntago ari kubyumva avuga ati wa mwana we guma aha ngaha nzakomeza ngerageze uko mbashije uziga muzabaho kuko naho mbagejeje ubu ngubu ni kubera Imana rero wigenda uziga kandi ibintu bizagenda neza kandi si uko bizahora njye bitewe n'ibyo niyumvagamo navuga ati nzajya i Kigali nshaka amafaranga nkore wenda njye nanayohereza mama abasigaye mu rugo abakorera ibyo agomba kubakorera abo niyo kayi nkorera amafaranga singura umwenda singura urukweto nyine ibyo nari mfite ari byo ngumana nindangiza nanjye amafaranga nyohereza mu cyaro hanyuma nanze nyine kubyumva nanze kumwumvira ko urumva nari mfite ibyo nanjye nishakira gukora mfite target yo kugenda nkikorera amafaranga nkigurira inka namara kugura inka nkagaruka mu cyaro yo nkayahirira nkayigaburira igakura ikabyara nkagurisha ifumbire nkagurisha amata simbure minerval ariko mvuga tereka nanjye n'ubundi umubyeyi nta kintu yambwira ntago namubwira ko ngiye kugenda n'umwana muto gutya ngo abyemere ubwo nafashe umwanzuro nzi Kigali njya mu rugo nagiye kubamo Kigali Nyamirambo ndahabaye gihe kiragera bambera imfura nyine nanjye nitwaye neza bambera imfura bamfata nk'umwana mu rugo mva mu kazi ko mu rugo bandangira kandi kazi ko gucuruza imyenda mu mujyi ariko mu icyo gipangu nabagamo habagamo abatipe b'abastari b'abakameramani bashutinga amafilime nyarwanda nibwo uriya mugabo si ngombwa ngo nyine njye mvuga izina ryo mwese muramuzi kandi nanjye muranzi nibwo yazaga mu icyo gipangu aza kubatwara nyine ajye gushutinga amafilime none njyewe nakundaga ibintu byo gukina filime kuva kera
no ku kigi wacu yo habaga hari ikintu cyabaye ari ikiro cyabaye twarahimbaga amatiatre tugakina kandi ibintu bikaryoha abana kuvuga ko turi kubikora neza nyine ngiye nange bakamanota menshi cyane abayobozi bakancimi n'ibintu byo gukina narabikundaga nakundaga kwa gitinga abo batipe bari babagaho mu gipangu nabasabaga yuko banshyira muri filime mu byukuri nyine urumva bya ibintu nakundaga cyane kandi niyumvamo bamwira yuko ashooting amafilime ariko ataribo ba bossi b'amafilime arabyanga abyanze nibwo awo ura mugabo yaza yajyaga za mu gipangu bakaganira rimwe na rimwe naba mpari bakantuma na fanta bakanywa se hanyuma ubwo naratangiye akazi ko mu mujyi nyine nawe nari naramusabye kubishyira mu mafilime ariko nyine we yarabinyemera ambwira ati nimbona umwanya nzakubwira duhana nimero rimwe na rimwe nkaba namuhamagara mwibutsa ati se kutambwiye byagenze gute na se nta mwanya urambona nyine mwibutsa kugira ngo atazabyibagirwa aza kumenya nyine ko nkorera mu mujyi nyuma nibwo yatangiye kujya mvugisha akambwira se free urataha ryari nkamubwira se naza kugucaho nkakugeza home ati nta kibazo nyine tugenda tuganira ariko biraho nyine ambera umuntu mwiza mufata nk'umubyeyi na bintu by'urukundo nigeze nganiraho nawe kuko n'ubundi naguye kubinganiza ko yari umuntu mukuru kindi mutoya agwigeza abinganizaho nyine ngambwire ngarankunda oya nabyambwiraga cye namufashe nk'umubyeyi kindi yari umustari nyine naramufanaga nyine nkamwe murabiza uburyo mukundamo abastari uburyo mubafana uburyo mubakurikira uburyo muba mwumva mubishimiye ibyo bashyira murabizi rwarugo rwego rero nge namufataga ariko nanone kurundi ruhande bitewe n'ukuntu tumazije kumenyana amvugisha imwe na imwe akampa lift imwe na imwe akaba yangurira n'ibiryo mu mujyi nkumva n'umuntu mwiza nkamwisanzura aho nyine yambwiye icyo nyisanzuye ikibazo ugize umbwire n'ugira ikibazo cy'umbwira ntukagira ikibazo ntukanenye turamenyerana one day nibwo nari ndi mu mujyi aza kumbwira firi nakuboneye umwanya wo gukinamo none twahora gute kugira ngo tuganire none nayo ndamubwira ati rero kubera ko ndi mu kazi twahura nsoje akazi arangije nimugoroba arampamagara arambwira ati ubu ngubu ndi kuri twaravuga nyine ambaza niba akazi karangira ambwira yuko nawe ari mu kwisango aho yari ari gukorera ikiganiro rero ninsohoka ndi buguhamagare tutahe ngende nyine ndi kukubwira ukuntu ibintu bimeze arampamagaye amamagara ariko ndi gusari nyine sinamwitaba nsoje ndamuhamagara ahita ambwira ngo yamamagaye sinitaba ati yagiye kimisagara arangije arambwira ngo nimutegereze ndamutegereza mbona atinze kuza ndigendera ubwo urumva nari mvuye mu mujyi abantu bazi umujyi wa Kigali barahazi mu mujyi mpita manuka ndagenda ngeze ku Gitega arampamagara arambwira ngo ageze mu mujyi ngo ndihe nabwo rero nabonye batinze njye nigendeye ngeze ku Gitega ngo hagarara aho ngaho ndamanutse ndaje utata nabikubwiye hari nijoro hari mu masaha ya saa mbiri hari mu masaha ya saa mbiri shada bigoye cyane nyine biba ari ibintu bigoye ubwo araje angeraho yari kumwe n'undi mutipe umwe mu modoka arambwira reka nze mu depoza hagiye hanyuma nawe tuganire aragenda mugeze i Nyamirambo ruguru nko kuri 40 arangije arakomeza aparika ahantu nyine hatari abantu hatari nyine ahantu nyine ni nk'aho imodoka zaparikaga nta bantu babaga barimo nyine abantu bari bugari kugenda hirya ku muhanda aparika muri parikingi y'imodoka naya ntabwo ari muri parikingi n'ahantu ku muhanda ariko ubona ko imodoka zari zaparitse zitari nkeya zari zemerewe kuhaparika araparika arangije arabimbwira mbwana kuboneye role yo gukina nziza ikindi kandi umukobwa mwiza nkawe n'ubundi ubereye gukina filime nyine akajya bimbwira nyine anyikoresha nkajya mfata akaboko kiwe nkakigiza ari kugenda nkoraho nkakigizayo arangije abona nyine njye ntabwo nyine ndi gusoba nyine n'ibintu tugambo nyine twinshi yagendaga mbwira namwe murabizi y'umuntu ari kumwe n'umugabo tunagenda amubwira uri mwiza uri agakobwa keza umeze neza ibintu nk'ibyo ariko njye nyine ntabwo nyine nabaga ndi kubisobanukirwa ko numvaga nyine ibintu nk'ibyo atabinkora pe ubwo birangiye yari afite
inzoga mu modoka yitwa Marura nayamenye nyuma ntago ubwo nari nyazi naje kubisobanukirwa nyuma nyine maze gukura ubwo turi mu modoka ye nibwo nyine ibyo byose biri kuba ariko nyine nge ntari gusobanukirwa ngo ni ibiki ko yari umuntu nubaga cyane mfata nk'umupapa kandi wanjye ko nanjye yafataga nk'umwana we hari nkawe wenda tunari kumwe umuntu yamubaza se yo ninda bati uno mukobwa wanjye nyine byemaze gusa nkaho ari umubyeyi n'umwana pe kuburyo utatekereza ko icyo kintu cyabaho ubwo nibwo yego ntago nari uko ntasobanukiye ko umuntu n'undi bakundana ariko ntago nari numvaga yuko umukobwa mutoya w'umwana n'umupapa mukuru ngana na papa wanjye ko bateretana ko nari ndabyibuka nari nanafite boyfriend nari nanamufite umuhungu twakundanaga ariko nawe yari umwana mutoya yari afite imyaka 18 ariko nawe ibyo bintu byari bitarabaho pe twaraganiraga akazi wacu aho nabaga bari bamuzi tukaganira tugacirira nyine biraho ariko rwose nawe ibintu byo kunkoraho yari atarabikora pe ubwo icyo gihe byose nibwo byabaye anyimereza inzoga ariko ambwira ko ari amata avanze creme shokola ansukira mu gaki ni akarahura ariko kaga plastike kaza jenike niko yansukiyemo arama ndanywa ndetse nanasoma menshi nyine nyiyasoma numva asa nk'anwitse mu kuntu nyine mu muhogo numva wapi nabaye se ko numva bitwikana ariko nyine nkibivuga numva nyine birashize numva ahubwo ibintu nkweye nubwo binwitse biraryoshye ntibwasambwe ati wowe jya usoma gake kubera ko ni ibintu biba byakorewe mu nganda baba bashyizemo amaproduwi atuma nyine biramba turiho kubera ko ari ibintu biba byageze mu ruganda jya usoma gakeya byarabaye sha nyine ibindi aho byakomereje ndanumva nyine ari ibintu bigoye cyane ariko iki kiganiro ngiye kukibahamo ibice bitatu kugira ngo kandi uzabashe kumva igice cya kabiri iki ni igice cya mbere ni ugukora subscribe ugakora share ukadusharinga nyine kugira ngo abantu benshi bagende babibona bumve ukuntu abana bahohoterwa ariko nyamara batabizi wo kisanga mu bintu ariko utateguye cyangwa uzi ugashituka nyine byabaye ndashaka kuba ukibahamo ibice bitatu cyangwa se nibyanga nkibahemo ibice bine ariko ibi mbikoreye kuko hari abantu bagiye banyandikira bansaba firi turashaka ikiganiro kuri cano yawe kitari kujya ni macano beditinge bashyiremo ibintu bavanemo ibindi nyine batari gusebya umuntu kiduko cyakabi no mpamvu nshaka kubibakorera bakibaha mushyireho komenti y'ukuntu mubyumva ndetse n'abo muzi byaba bibaho mubagira inama abo bibaho nabo batazi ko ibyo bintu baho abagendana n'abantu batazi icyo bagamikijeho nyabuneka uwo muntu ntaba ari so nubwo namufataga nka papa ariko nyine imyaka nari ndimo ntabwo yari yo gusobanukirwa ko ibyo bintu yabinkora ariko nk'impamvu tugenda tubivuga ni ukugira ngo abo bitarabaho babashe kubyirinda izo nzira zose bazimenye abantu bakoresha birinde nyabuneka mwirinde yicano nayifunguye kubwo ubuzima bwambaho nshaka ko nagenda nsobanurira abantu bakagenda basobanukirwa ihohoterwa n'iki niki kiritera se twabyirinda dute ariko ko muzagenda mwumva abantu batandukanye barikorewe bamwe bakarikorerwa batabizi cyangwa se abandi babizi wenda hari ibyo babafatiyeho kakubwira ati urakora ibi ndaguha akazi urakora ibi ndagira inya wanabyara n'uwo mwana akaba victime y'ibyabaye mukore subscribe mudusharinge ibindi nzababwira mu kiganiro cy'ubutaha kugira ngo ubashe kucyumva neza kandi ugisobanukirweho kurushaho ni ukubanza ukumva icya mbere kandi ukakirangiza mudufashe ucyumvishe akirangije kugira ngo ugende usobanukirwa uko byagiye bigenda ababinsabye namwe ndabashime namwe kuba mukomeje kunyitwaraho mukomeje kureba ibintu byanjye nkora murakoze cyane reka mbashimire ngarukira ikindi nawe ubutaha umunsi ukurikiyeho nyuma y'uko mubonye iki nzabashyiriraho igice kindi cya kabiri murakoze cyane imana ibarinde mukomeze kugubwa neza bagize ibyago namwe mukomeze kwihangana kuko buri kintu cyose kigira iherezo hano ku isi kandi nizo nzira za twese turi mu isi imana ibahe umugisha kandi ibarinde.